영관대 안에 장관들은 바깥에 아 이어서 구하기 때문에 아우 나카페 무리 네 간디 내양소가 이 차가병고 이 타마루 부켄 가리고 가서 이 타나 부켄에 우리요 누구랑고 우리가 아 하도 하지 않은 무사 사라 가수 ndetse n'imihoko ndabona yari yaturagaye nubwo mwaje musoma mu nzira ubuzaru rete turaryahama tuba tujana ku mupfuko ariko hari akagendo hari akagendo hari hayiwe hari aho mutahagaze uwe nkusoma ugire kandi sinkwakira wenyine wagendanye n'imitwe n'imitari abakuru n'abatoya n'abana cy'abana baje bakire ni mu tuganire data arakoze aravuga ngo ntabwo nkwicisha amagambo ntari kwibwiza kwa gasita urabizi ko uwagendanye n'abana uwagendanye n'abadamu n'abapapa rero we na kwa kirenga gasita mukuru ntari ko harahuza burese areba imbere ye hari kinyobwa ushobora kwiserva kandi nanone wabona ari ikintu keneye kitaraho ngaho ukabwira umwe kindi uza kutubwira reka tumbe very very first time to my body jumping you girl I don't think you know I mean because you smell nice but it's a surprise you get whatever twese yonde mva twese boke boke numuka wawe dogisha uma wababo nama tuwasabira umu ugisha Data mwiza wawe Indirimbo yindi kurikira ndahirimba batambutse reka mbasabe mu byo bahero byanyu muzahana turirimba nino ndirimbo Muhagarara aho ngaho nta kibazo mugumaho amarira Amarira yanje atemba ajya munda amarira yanje ndirimba ntabwo arayo mu mugani amarira ndirimba ndangishimo ibyo nkorera mana sinye mu mutima amashime yuzuye amashime mu mutima amarira narize yose warayahanaguye uyahindura ibitwenge umutima wuzuye ibyishimo na kimwe mwametse kubwira ngo ntugikore uyu munsi wagendeye indirimbo nsha indirimbo atemba ajya mu nda ndirimba n'ibyishimo ibyo nkorera mana sinzi uko nabisobanura ibyo nkorera mana ntabwo arayo mu mugani amarira uririmba n'ibyishimo ibyo yagukoreye byose birenze urugero amashimwe yuzuye amashimwe amashimwe yuzuye amashimwe yuzuye amashimwe amashimwe yuzuye mu mutima wowe wabonye ko Olivier adakwiriye
kuba wenyine aho umuremere umufasha umufasha twibanire yewe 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 mwibanire kuroyo mose izina ryiwe ni twibanire yewe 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 mwibanire mbega imana ukuntu yabikoze murebe ukuntu yaberewe nimurebe nimurebe ukuntu imana